uri mana mana wabaye imana, uri mana mana wabaye imana, uri mana mana wabaye imana, mana uri mana mana wabaye imana, uri mana mana wabaye imana, yego uri mana mana wabaye imana, mana we wambereye imana we, mana we nanjye nemeye kuzajya nguko ayiwe wambereye imana we, mana we nanjye nemeye kuzajya ngukorera. Ya muraho nshuti mukurikirana urubuga Ezra Yesu, murabona kuri screen zanyu Pastor Elia yararimo ababyinira ngo uri imana wabaye imana, arongera ngo wambereye imana. Muri ura mwaka warangiye araje hari ikiganiro abazaniye, mu mukurikirane mwumve ikiganiro azanye. Nababwiye kuri urubuga ko azajya azana ibintu bigiye bitandukanye, ni mu mwakire. Yego Imana ihabwa icyubahiro, Imana yabikoze rwose. Murabona yuko imbanezerewe Imana, nimba nyinezerewe ngabyinira Imana, ngasimbukira Imana, ngitira hejuru bitewe n'ibyo yangoreye. Nabonye Imana mwahora mwaka watambutse, ndi kubona Imana no muri uyu mwaka wundi. Izina ry'Imana rishimwe. Mwebwe muhora mudukurikirana ku rubuga Ezra Yesu, yego izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Ujye ugomeza gukanda inzogera, usharinge ubutumwa bwiza bukomeze bugere hirya no hino. Yego Pastor Elia, muri uyu mwaka dutangiye, ugiye kuvuga Imana ute? Ugiye kuyibwira abatayizi ute? Imana birasaba kugira ngo muri iyi minsi tuyibwira abantu bayikurikirane. Niki turitwara kugira ngo n'abakurikirana urubuga Ezra Yesu bajye bakizwa, bakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Sesengura babwira ukuntu turakorera Imana muri iyi minsi nako muri uyu mwaka mushyashya. Kuntu dushobora gukorera Uwiteka Imana ishoboye byose, Imana isumba byose, Imana y'igitangaza, Imana ikora ibikomeye twebwe tugatangara. Yego Turagira ngo uyu munsi wa none cyangwa se n'ejo bundi tuzagumye kuyegera cyane, kuko Bibiliya iratubwira ngo ni kwegera Imana niyo ibicuti yawe, kandi ugumije kuyisaba uko bwije n'uko bukeye ngirushaho kukwegera, ngo kandi naho ibindi byose wabireka ukazambindura kuba igikoresho cyawe, ngibyo byaba bihagije. Izina ry'Imana rishimwe. Yego Imana muri iyi minsi turasenga kugira ngo izadukorere imirimo n'ibikomeye kandi izadutabare. Abantu benshi bafite amasezerano kandi bizeye badashidikanya ko azasohora. Yego nk'abakurikirana urubuga Ezra Yesu, ndabona n'ahangaha turi hari abantu benshi badukurikiranye bari kuza batureba. Niki twababwira? Ese ari abakurikirana urubuga Ezra Yesu, ari n'aba bari kutureba, niki wababwira Pastor Elia? Yesu yageze ahantu atangira kubwiriza ubutumwa bwiza. Yego babwire. Benshi baraza baramusengerera, yego ariko abigishwa bari aho ngaho bagirira ishari b'abana. Ariko Yesu ngaterura umwana umwe aramubwira ngo ushaka kuba mukuru namere ng'uyu mwana mutoya, ngo kandi mureke abana batoya basange kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Imana rero ihabwa icubahiro. None se urabona nk'aha turi hari abana benshi cyane bavuye ku mashuri. Ese ni iki barajya bakora mwaka kugira ngo Imana ibahe amahirwe nako itume bamenya kwiga? Niki wababwira? Urumva rwose abana nayo Imana yabavuzeho. Umuririmbyi yuzuye umwuka avuga ngo ndetse n'umwana mutoya uzi gusenga. Haleluya. Mwikirize namwe ahubwo azafashwa no gusenga. Haleluya. Murabumva rwose ko abana bafite umunezero, bafite amahoro mu mutima. Harimo abize babonye amanota meza, harimo n'abandi bari gusaba Imana ati Imana uzaduhereze ubwenge, uzaduhereze gutsinda egizame. Murabona rwose ko bavuye ku kigo nabo bagize ishyaka ryo kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Yego none rero aba bana niki wabatoza? Basanze turimo tuvuga ku nkuru za Yesu Kristo zitangira z'umwaka. Aba bana niki wabashyiramo? Niki niye nama babagira kugira ngo batangire umwaka bashima basenga? Abana rwose mureba n'abahanga, burangiye kuririmba n'indirimbo hamwe nabo. Yego bamwe barabyina abandi bakoma mu mashyi, mugiye kubirebera. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Yego izina rihabwa imbaraga z'Imana. Murumva ukuntu bari gukomera Imana mu mashyi kandi babinezerewe kuko Imana ari igitangaza.
Yego, aba bana rero Pastor Elia basanze turi kuvuga ku nkuru za Yesu ahangaha. Ese aba bana ni ikihe kintu wababwira cyane ko nk'iyo bavuye ku ishuri ni iki bajya bakorera ababyeyi babo? Pastor Elia, ni iki? Kandi Yesu Kristo yaravuze ngo nimureke abana bato bansange, kandi dukunda kuvuga ku nkuru za Yesu. Ni iki wabwira aba bana badukurikirana ndetse n'abantu bakuru bazakurikirana uru rubuga Izere Yesu bazumva ibi biganiro? Imana ishimwe rero, icyo nababwira nuko bakumvira ababyeyi, bakumvira abarimo, bakumvira ababakuriye bose, bagakora ibyo Imana ishaka. Haburi uko bareba, harimo abadogiteri, harimo abazaba abadogiteri, harimo abazaba abarimu, hari abazaba abantu bakomeye, hari abantu bazaba abashoferi. Abana buri harimo abantu badasanzwe muri bo, kubera ko Imana izabagira neza ikabakomeza. Hano muri aba bana urabona harimo n'abazaba abasirikare, akaba harimo azaba n'abapolisi. Urabona ko aba bana barasobanutse, barakomeye cyane. Yemwe bana, haleluya, haleluya. Urumva ko aba bana barimo imbaraga z'Imana. Yego, niki wababwira kugira ngo dusoze ikiganiro, cyane ko aba bana tugize umugisha basanze turi kuvuga ku nkuru za Yesu ahangaha? Tugiye gufatanya n'aba bana tubyinira Imana, bari kwishima ko Imana yabarinze kuri Noheli. Yego, gufatanya aba bana turi kubyinira Imana ko yabarinze kuri Bonane. Tugiye gufatanya n'abana kubyinira Imana kuko igiye kuzabagira neza igizame bakazabitsinda, kandi Imana ikabarindira ku kigo cyabo. Tugiye kuririmba uwo muririmbyi uvuga ngo Yesu we nzagukorera. yego, Yesu we nzagukorera. iyo Yesu we nzagukorera. Yego, yego, yego. Ayiwe ngo Yesu we Yesu we nzagukorera mana we. Ngo Yesu we gukorera, yego, yego, gukorera, nzagukorera. Ngo Yesu we nzagukorera mana. Yesu we gukorera, nzagukorera mana, Yesu we nzagukorera. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Yo mukomere Imana mu mashimeshi cyane. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Urabona rwose abana banezerewe, kandi rwose Imana ibakozeho, ibashyize ikiganza. Imana irabarinze, ibahaye ubwenge, ibaye gukomera. Mwebwe mudukurikiye hose, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Urabona ko abana b'i Rubavu bakunda Imana. Haleluya. Bakunda amasomo, bagakunda kwiga, bagakunda kubaha, bagakunda no gusenga. Yego, mukunda gusenga. Mukunda gusenga. Yesu agira ate? Yesu agira ate? Yesu yamamare. Yesu yamamare. Murakoze cyane. Amashyi ku Mana. Imana rero irakoze, kandi Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu Kristo.